numva nakwiga nkagera ku rwego rwa professeur. Njewe ndifuza kuzaba umupolisi. Njewe ubundi numvaga afite inzozi z'uko nzaba padiri se nariko nkaba padiri ndi n'umudokteri. Twarasobanukiwe. Byarahindutse abana batangira kwizera nyine ni wiceceka ni bagaceceke. Speak out uyu ni umwaka wa kabiri dutangiye tugiye gutangira twatangiye gukorana mu ntangiriro za 2019 ubwo ni mu mpera za 2018 uyu ni umwaka wa kabiri tugiye kumadukana n'uyu mushinga. Mu bigo by'amashuri urubyiruko twari dufite muri rusange ntabwo warusobanukiwe n'ubyo ushobora kwirinda ihohoterwa, ubyo ushobora gutanga amakuru ndetse hamwe na hamwe mu miryango iyo habaga ihohoterwa wasangaga umuryango wakoze icyo cyaha n'umuryango wakorewe icyaha bishyira hamwe bakajya kukunga mu gukemura ikibazo zari imbogamizi zikomeye cyane. Hariho kandi n'abana benshi twari dufite muri uwo murenge bagiye baterwa inda zidateguye zidateganyijwe. Urebye twebwe nk'abantu baturuka muri karere ka Gisagara ureba ni akarere gasa nk'aho kaba kari inyuma ubwo turavuga mu bigendanye n'ubukungu ugasanga biriya bibazo bijyanye n'ihohoterwa guterwa inda kw'abangavu nitwo duce usanga biberamo cyane ugasanga umwana naga asoneka ubuzima bw'imyororokere niba umwana yagiye mu mihango agahura n'umusore akamubwira ati kugira ngo ukire uri urarwaye nuko ukora imibonano mpuzabitsina kubera ko kudasobanukirwa akavuga ni muri bibona mpuzabitsina nago ndahitanyira akayikora ugasanga isa twara yanda ukumva ni ikibazo cyo kuba adafite amakuru kugendanye n'ubuzima bw'imyororoke. Ihohoterwa ryo ni ikintu ubona gisa nkaho cyakorwaga cyane kuko usanga abana bahohoterwa mu rugo ugasanga ababyeyi bahohoterwa mu ngo kugendanye n'imitungo mbese ikibazo kinaye ni ihohoterwa cyane no kutagira amakuru afatika kuza bw'imyororokere nicyo kibazo cyabaga gihari cyane ubona ko gisa nkaho kiri kugenda gikemuka. Amahugurwa nahawe ni amahugurwa ajyanye na Community Scorecard niyo nakoze hari byinshi yamfashije harimo kumenya ese wavuganira gute umwana wahohotewe wamufasha gute ese aramutse ahohotewe ni iki n'ubuhe buvugizi bw'ibanze ugomba kumukorera. Mbere yuko ntangira guhugurwa ibitekerezo byanjye byari biri hasi cyane igihe sinari nzi guhohoterwa icyo ari cyo twabonaga ari ubuzima busanzwe mbese nahuguye ku bijyanye n'imyororokere n'ukuntu abahohotera abana bazi ko bari kubakirira neza. Amahugurwa nahawe kwizera ibindi uko wafasha umuntu wahohotewe amoko menshi akomeretsa umutima n'ayandi baratubwira ati mujye mufasha umuntu uko aba iyo yahohotewe aba yakomeretse yagize ihungabana rero twebwe icyo dukora turamwegera tukamufasha kwizera muri we akumva ko bitazongera kubaho ikindi gihe. Twebwe ntago twari dufite amakuru ahagije ku by'imyororokere cyangwa se imihindagurikire ku muntu yaba umukobwa cyangwa umuhungu ariko aho speak out ije yaje ari igisubizo yaradufashije cyane iduha abafasiliteta badufasha batwigisha baduhugura muri byinshi
batubwira uburyo ki ukuntu umuhungu ahindagurika ibihe byiwe ahashobora gutera inda ndetse n'imyaka ashobora kuba agezemo batubwira yuko n'umukobwa ari uko biba bimeze umuhungu aba ari mu bugimbi umukobwa akaba ari mu bwanga abana ba rwose abantu barafaga kubera ihungabana yakorerwa ihotera akahita apfa kubera ihungabana ariko ubu ngubu umwana turamwegera nawe akiyizera ati rwose baramfashije nango ndi bugira ihungabana nari ndi hasi cyane numvaga ko ukwiye umukobwa ngo agiye mu mihango cyangwa ukabona yameze ibishishi mu maso ngo ahite aryamana n'umuhungu bigakira ariko naje kumenya ko atari byo barabidusobanuriye batubwira ko zirari impinduka ziba zije ku mibiri yacu bigaragaza ko twabaye abangavu cyangwa abahungu babaye ingimbi hari nk'umwana twari duturanye noneho iwabo bakajya bababwira ngo niba ngo umuhungu ngahari ngo n'umukobwa ahari ngo ntago bagomba kunganya umukobwa ngajye yoza ngamasahani ngo umuhungu ngazajye yiragira inka kandi ngazajya niga ngo umukobwa ngazajye aguma muhira ngateka gusa ubwo rero twaje kwiga nyuma batubwira yuko twese turi bamwe kandi ari uguhana ingufu ku bitsina byombi twarahuguwe bagenzi bacu icyo batubonyeho byiza cyerekeranye na speak out ni uko tugenda mu gihe mbere tutari twakagiye muri speak out umukobwa yajyaga mu mihango agatinya kujya kubyasa kwiteri cyangwa se duwayene ariko ubu ngubu birakorwa neza kuko twahuguwe ndetse n'abandi bakatureberaho bakitinyuka nabo ntibongere kwitinya bakajya kwaka ibikoresho sekuriteri cyangwa se duwayene bagakomeza kwiga nta kibazo amasomo agakomeza neza twatumye ababyeyi bamba bacu bamwe na bamwe baraza tubasobanurira ibyo dukora tunabasobanurira intego zacu barabyumva neza kuri ngo twaho dukura barasobanukiye nta muntu ukekeranya ngo niba abonye ku cyumweru nkarabye ngiye ngo ngiye aha ngaha nkekeranye abazi neza aho ngiye kandi azi ko hadufitiye akamaro natwe ubwacu ibyo twize turataha tukabwira umubyeyi ati ariko mama uzi ko nize ibi n'ibi uzi ko hari icyo nungutse uno munsi umubyeyi ukabona ko bimushimishije nawe biramufasha bati wa mwanya nari kuzafata mwigisha yenda mugira muri detaye mpera ku ntambwe ya mbere ku ya kabiri gutyo nzajya mufasha kumwibutsa ibyo yibagiwe yize cyana bari baba baraduhaye mu cyo bita safe space cyangwa ihuriro ry'abari icya kabiri ni ukubaganiriza ku biganiro tuba twahawe bitandukanye icya gatatu ni ukubafasha kubakorera ubuvugizi ndetse no kubafasha mu bibazo bitandukanye abari bagira mu buzima bwa buri munsi inyungu bafitemo nuko iyo mbonye nk'ahantu barimo babuza nk'umwana kujya ku ishuri ndabegera wenda nkababwira ati se muri kubona uwo mwana murimo mubuza kujya ku ishuri so samahidwe menshi murimo mu muvutsa iyo tubihuguriwe nk'uko twaje hano natwe iyo turi ku bigo abatari muri speak out dukora inama nabo tukabafasha tukabibasobanurira kuko nitwe nyine batoranyijemo duhagarariye abandi ntabwo twabahagarara nk'abo ku kigo bari muri speak out gusa niyo ugeze mu buzima busanzwe hanze ufasha n'abagenzi bawe nk'urugero hari abana twari turi kumwe ejo bundi batoya nyine bafite imyaka 7-8 noneho akana kamwe bariho baravuga nyine ibintu byo gukorana imibonano mpuzabitsina bakiri abana ngira ikibazo cyane kubera yuko bari bakiri batoya ndababwira nkanjye wari wabihuguriwe ujya muri speak out
ndababwira ati biya bintu si byiza, mbabwira ingaruka yuko bishobora kuguteramo ukanduriramo sida ndetse n'ibindi, kandi ukomeje kubyivurugutamo byaguteza ibibazo. Ku ishuri banziho neza ko ndi umuntu wisanzura bisanzura h'abanyeshuri, hari ukuntu ba umwana ashobora kujya mu mihango akaza akanyegera abazi ko yenda ndi umwe mu bayobozi bo muri Girl Network cyangwa muri Speak Out, kambwira ati se nagiye mu mihango yenda context ndajya kwiyakira ariko sinzi kuyambara. Okay, nge ndamwegera nkamusanga muri icyo cyumba cy'umukobwa, nkambwira ati babigenza gutya, bayambara gutya na gutya, kandi ugomba kwitwara gutya, ukagira isuku irenze, nkamwigisha nkamuha nkamugira inama zirenze akanyisanzuraho cyane. Ari umwana twiga ku kigo kimwe Epi Nyakawiye, yakorewe ihohoterwa, yari afite imyaka 12, umuhungu afite imyaka 26. Naramwegereye kubera n'inshuti yanjye, ndamubaza mbanza kumujyana kwa muganga, ndegera Meta ndamubwira ati tujyane uyu mwana kwa muganga, tukomeza no kumuhumuriza kugira ngo atagira iryo hungabana. Njyewe ubwanjye nk'ubu hari igihe twabaga twicaye nko mu ishuri, nareba nk'umuntu nkabona wenda arasa n'igikara se cyangwa afite nk'ababyeyi b'abakene, wenda nk'iryo n'ihohoterwa rishingiye ku mutungo, kuko nawe ntago yabaga yifashije ku buryo yabona inkweto zifunze se, yabona ku gashati keza, ku gapira keza k'imbere y'ishati ya uniform, cyangwa se akabona akiyogoshesha nk'uko bikwiye. Umwana uri muri uriya mushinga atandukanye n'umwana wo hanze, bo baduha n'ubufasha bwo kugenda hanze muri society bagafasha abana batari muri wa mushinga, bakabasobanurira nabo ku buryo babashe kugira cya kibazo babona uko bagikemura. Ababyeyi batugira icyizere, badufata nk'abantu b'inyangarugero, abantu bafasha abana babo kugira ngo bagire imyumvire bahindura cyangwa n'imyitwarire. Abayobozi mu nzego z'ibanze bane bo bantu badufasha cyane, kuko nibo baba bazi abaturage bafite, nibo bazi abana bafite ikibazo. Ni urugero, nimba mu mudugudu harimo umwana utewe inda, ntabwo ngiye nk'umumenta cyangwa umuyobozi w'akagari azabimenya, bihera ku muyobozi w'umudugudu akagenda akegera wa mujyanama akamubwira mudugudu wanjye afite abana babiri ikibazo cy'ihohoterwa, nagakora ubuvugizi ukabubona inzego z'ibanze basa nk'aho ari ibintu bashizemo imbaraga, kuko ayo mahugurwa tugenda dukora atandukanye, bari abayobozi b'imidugudu, bari ab'umurenge b'utugari barabatumiye, baba batuzi, tuba tuziranye nk'abantu bafasha, kuko uba ubona ko ari ikibazo cyari cyugarije nk'akarere kose. Twaganira nabo tureba ibyo badufashamo, dusanga icya mbere hariho urubyiruko rwinshi ruri mu mashuri, tumvikana nabo kandi baranabikoze turabashimira, bashyiraho za club mu bigo by'amashuri byose, ari by'amashuri abanza, kuko bya bibazo nagiye mvuga by'abana bagiye bahohoterwa bagaterwa amadari batoya no muri primaire byarahageraga, ndetse no muri secondaire hajyaho za club, aho muri primaire no muri secondaire ubuzira akora neza. Bari abana bo muri primaire no muri secondaire bagira igihe cyo kuganirizwa ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, bakerekwa ingaruka zirimo, ariko kandi bakanerekwa n'amategeko abarengera mu gihe bahohotewe. Abantu bamaze kumenya ubwo burenganzira bwabo. Ubu ngubu umwana wahohotewe ahita abibwira uriya bita umumenta, ni ukuvuga uramufasha mwumvire ati nahohotewe. Ndetse hari n'abo twagiye dufata benshi bashyikijwe n'ubutabera, n'abandi gukurikiranwa twifashishijwemo na mentors kuba mufasha myumvire bayoboye izi club mu bigo by'amashuri, kuko ati umwana kanaka atebe umutenda ni kanaka, kandi mu gihe amiryango twakurikirana tugasanga byakorewe.